الحمد لله رب العالمين وقشيمنا نقسيز قن هاون دي بكيه وريت الله سبحانه وتعالى أما هو ريشا يقولي كان يبساك يكون مي مانا محمد صلوات الله والسلام عليه تركو مجي أهو تجيندا تكون قرانا كبيجيندا ينرقيا كيف شيء يتبو تا إمام ضياء الدين المقدسي رحمة الله عليه أهنغاها إكادوسوكي جاتو kugira ngo dukomeze twunguke ku bigendanye na Ruqya turebera hamwe isura ihambaye nk'uko nabi wasezeranyije isura yitiriwe Baqara yitiriwe inka kubwo kuvugwamo amateka y'inka yari impaka kuri Banu Israel surat al-Baqara ayuha al-ahibba bagaragu b'Imana ni isura azim ihambaye Qur'an yose irahambaye ariko haramwe mu masura tweretse bitewe n'ikibazo dufite iyi sura nkuko Rasul sallallahu alayhi wa sallam abitubwira agira ati iqra'u surata al-baqara nimusome cyane surata al-baqara fa inna akhadhaha baraka kubera ko kubana nayo cyane numugisha numugisha kufite ibibazo mu rugo numugisha kwabuze urubyaro numugisha kufite urubyaro rudatunganye umugore udatunganye umugabo udatunganye fa inna akhadha baraka iyo sura kubana nayo cyane ni baraka kubana nayo hari kuyisoma cyane ukayisoma yose hari gusoma zimwe muri aya zayo cyangwa se mo kimwe ukaba wayumva cyane igihe udashoboye kuba wayisoma mukuba washiramo kaseti igahora yisubiramo iwaye mu rugo fa inna akhadha baraka mukuri kubana nayo cyane ni umugisha watarakaha hasra kandi kuba kure yayo ni igihombo wala tastati'uha albatara ntabwo ishoborwa n'abarozi ntabwo ibigwari byayishobora ubusanzwe abo mwumva nk'abapfumu abo mwumva nk'abarozi Rasul sallallahu alayhi wa sallam niwe abavuze mu nteruro ngufi cyane agira ati lahum shay laysa lahum bishay ntacyo bari cyo ntacyo bagutwara abo ngabo ni babaringa abo mubona n'amajini yabo n'amadayimoni yabo laysa hum bishay ntacyo bari cyo ntacyo bagutwara igihe uri kunzira witeka Allah subhanahu wa ta'ala igihe ufite abamarayika bagushigikiye ahubwo ikibazo tugira nuko hari igihe dutwarwa n'isi tukabaho mu buzima bushobora gutuma satani duhangara nko kwivura gutamu byaha cyangwa se mu kimwe kuba kure y'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala niba tubwirwa nkuko twabivuze صلاة الفجر في جماعة صلاة الفجر من جماعة من صلى فيها وزاي ساري فهو في ذمة الله أزاوري منسي ينقبو يويتك الله سبحانه وتعالى ورانجز الفجر كوچه نيبا تكوي جيشكوا إدوا يوكو جامري تواليت نتو يفوغ نيبا تكوي جيشكوا إدوا يوكو سوه كامروغو سوه كامروغو وكفوغ بسم الله kubwizina y'Imana tawakkaltu ala Allah niringiye Imana la hawla subugenge wala quwwa cyangwa se ingufu illa billah uretse ko byose mikesha uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala akukanye Allah aitakoherereza ba malaika bakubwira bati hudita urayobowe hudita ushiriho gahunda hudita urayobowe wakufita kandi urarinzwe nibaze Allah subhanahu wa ta'ala akuzaniye abamarayika baguha akanyabugabo bakubwira bati ubu ngubu ufite ingabo zikurinze bitewe n'iyiduwa ngufi cyane y'amagambo atatu bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah warangiza iduwa nk'izi ngizi zikakunanira ubusabe nk'ubu ngubu bukakunanira
kandi ari ubusabe bugufi mugaragu witeka Allah subhanahu wa ta'ala nitukaje kureyiza inyigisho akhdhuha baraka kubana niyi sura numugisha watarakuha hasra kujya kure yayo ni igihombo wala yastati'uha batala abapfumu abarozi ntabwo bagushobora igihe wasomye iyi sura nkuko tubikesha mawe agira ati balagani anna albatala ko ibyo bigwari nabwiwe nuko ibyo bigwari bitagushoboya ari asahara abarozi bagaragu iteka Allah subhanahu wa ta'ala si ibyo gusa iyi ni surati al-azim ibamo ayati aya zitwigisha uburozi n'abarozi nizo aya kuzisoma zitwirukanira uburozi n'abarozi kutabawu matatul shayatin ala mulki suleiman iyi sura irimo aya a'zam aya fil qur'an irimo aya ihambaye kurusha aya zose ziboneka mu qur'an ariyo ayatul kursi ariyo ayatul kursi mukuri iyi ni sura kubana nayo nta gihombo uzagira nkuko nabivuze kubana nayo ushowe kuyisoma ayisoma cyane bishoboka ariko ukayisoma bitaanni utuje buhoro buhoro utekereza icyo Allah subhanahu wa ta'ala yashakaga kuvuga muri iyi sura iyi sura iherukwa na aya za Qur'an zihambaye nazo ziri muri zimwe muri aya kuzisoma numugisha kuzisoma nubuvuzi kuzisoma nurukingo ruhambaye amana rasul aya ebyiri zirangira iyi sura ni aya zihambaye ku buryo buri muislamu nazo yakagombye kuba azifite rasul sallallahu alaihi wasallam akongera katubwira agira ati inna ash-shaytan mukuri satani yakhruju min al-bayti asohoka ahunga inzu idha sami'a surata al-baqara tuqra'u fihi mukuri satani arasohoka arahunga iyo yumva surata al-baqara isomerwa mu nzu isomerwa mu nzu ite imma umwana wawe ayisoma abayisilamu tugira umushinga wo kugira nibura umwana umwe tubona ari mu bana bihaye imana umwana umwe ubasha gusabira imuhwe imbabazi umuryango wose rasul sallallahu alaihi wasallam atubwira ati idha mata ibn adam qata amal illa min thalath bise ni bidutera ubwoba iyo upfuye ibyo byose birahagarara niyo mpamvu Umar bin Khattab radiyallahu anhu atubwira ati al-yawm amal bila hisab wa gadan hisab bila amal kama qala sinibuka neza ko ari mvugo ya Umar ariko al-muhimu icyo dushaka kumva muri imvugo uyu munsi dore turimo turakora ntidufite tubarurira ariko ejo hari umunsi tuzaba tubarurirwa tudafite amahirwe yo gukora inqatu amaluhu ibyo byose hari umunsi bizahagarara illa mithalath uretse ibintu bitatu muri ibyo bitatu harimo waladun salih yad'u lahu kuba wasiga umwana utunganye agasigara gusabira Allah warangiza umwana wawe ukamwicisha amashuri atazabasha kumwana aya cyangwa se hadithi imwe kugira ngo iyo aya cyangwa se hadithi bizakuburanire ku munsi meruka umwana wawe ukamwicisha games imiziki amafilme kweri umushakaho umugisha wo gupfa nyuma yo gupfa kwawe Allah ayatubabarira Allah ayatugirira impuhwe ibyawe byose birarangira kuri iyo mpamvu ni byiza ko ugira umwana niba koko utazi kwisomera ubasha kumusomera niba ibyo byose byanze yifate ushyire muri kaseti ushyire muri radio muri telefone wumve wumvirize iyi sura izakugirira akamaro kubera iki kwakora sura sallallahu alaihi wasallam avuze ati idha sami'a
سورة البقرة ستاني أي مدايموني إبجا واغو تيريجي مبروزي إبجا واغو تيريجي مكيجيشو إبجا واغو تيريجي ممجيني يبدو مبيس سورة البقرة بيراغو هونغا عند حديثي نايو إذا إش مانجرة إنجي إيوانا كما جيتاو تيا مسلم فإن الشيطان يفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة مكري ستان إرا هونغا إجندرا كوري إرا هونغا إريروكا إكاجا كوري يانزو إسومي رغم سورة البقرة نام إشوبرا غوهونغي كونجيري كغرو إغا هونغي كونجيري كغرو أريكو كوي سوما تان إجرا هونو إغا هونغا وروندو سورة البقرة مونفي أنجيو نسنام القرآن نسنام القرآن nitumwe cyangwa se niko gasongero ka Qur'an niko gasongero ka Qur'an nazara ma kulli aya nimwe muri riwaya ivuga ibyiza bya surati al-baqara nubwo se ntazi neza ijana ku ijana iyi hadith urwego iriho ariko reka tuyifashishe ko iyi sura buri aya yamanukanye n'abamarayika 80 buri aya ifite abamarayika 80 bari kumwe nayo ku buryo uko yisoma ni kubona ingabo zabo bamarayika bayisilamu iyi sura ni sura twagombye kubana nayo udashoboye kuyisoma yose yasoma mu ntangiriro cyangwa se agasoma aya tele kursi y'icyane cyangwa se agasoma za aya za nyuma ariko igihe ugiye kuryama iba ufite ikibazo kijini cyangwa se kibazo cy'amarozi cyangwa se ufite ikibazo cyo kuborarebwe nabi ikijisho mukuri gifate usire muri telefone wambare ekuteri zawe nurangiza uyumve ariko washizeho na bya bihe washizeho naya gahunda yuko ba wabyutse saa 9 z'ijoro cyangwa se saa 10 utakambira Allah subhanahu wa ta'ala ko yagukiza kubazirikaje ku munsi w'ijuma nyuma ya lasuri kugeza kuri magharibi ari amasaha umuntu yakirwamo ubusabe bwe nabwo usaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala abayisilamu ntabwo ntarangiza isura navuze gato ku byiza bya ayatul kursi rasulu sallallahu alayhi wasallam atubwira ati uzasoma ayatul kursi likulli dubri salah buri nyuma y'isala nta kimubuza kwinjira muri aljanna uretse urupfu yani akerezwa no gupfa gusa kugira ngo yinjire muri aljanna ni aya yifate muri aya zikomeye za kuvura buri nyuma y'isala ugisoma ayatul kursi usome qulaba bin nas qulaba bin falaq qul huwa allah izimi sura eshatu uwazikoresheje yikingira allah subhanahu wa ta'ala aramukinga niba urwaye rero fata ayatul kursi ufate izi sura koresha cyane suratul baqara byanze bikunze uzakira dusaba iteka allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha ukomeza kumutinya no kumugandukira tuzakomeza inshallah turebera hamwe kubigendanye na ayin ku kijisho kibi n'uburyo umuntu akomeza kwikora ruqya dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yabishimira nange akanyishimira.